Mbe muraho? Muraho neza se? Amakuru? Ni meza. Rero inje ahangaha njya kukubwira ikibazo nagize. Erega hemwe ntubona n'ibibazo muri wowe se, nta bisubizo ujya ugira? Sindabigira, ni muri iyi si ko nahumaniwe kugira ngo ibibazo byo muri iyi si ninjye Adamu na Eva babirundiyeho nzokora. Mwe ngo urigira biruhanya ku gahato. Ibiruhanya? Byaye bite? Reba umukobwa ungana nanjye nta mugabo ngira. Hey! Umugabo? Nta mugabo ngira. Wabaye iki? Sinzi ikibazo mfite. Washira isoni, umugabo yaryoha, yamera neza gusa ujya wumva wuzuye. None se ntuzura? Ninjye banza aba bagabo. Ngo ndumva nkugaye mu giseyi we, none bija bigenda bite? Wingaya, sinzi nanjye uko byagenze. Ubwo njye kukubwira ikibazo mfite. Aba abana tungana bose baragiye, nsigaye mu mudugudu njyenyine. None se? Nsigaranye Nyamuneka. n'abakecuru. Niba ndubwiyahure, niba ndubigenze nte, nanjye byanyobeye. Nyamuneka kubaza ko iwacu nta burozi, kwa data bubayo, akabaho dukoma nta burozi bubayo, wabaye ikibazo ikihe kiba? Sinzi ikibazo mfite, nanjye byaranyobeye. Niba nzaje gushaka umuntu, niba nzijyana kwa muganga, ase nzajya kwa muganga nta hantu ndibwa. Mbega, ariko umugabo kubwire, abagabo ni beza, ushatse wabyitaho. Ubuse ndabyitaho, nzajya kubavana iwabo ngo munkunde wo kabyarawe? Gusa ubu umuntu ajya abura umugabo bikarangira neza neza. Nyabuna ni uko wamubonye ukamuronka. Yego, nararonse kandi neza cyane. Icyo kibazo. Nabwiye ngo umugabo wanjye anyitaho buri kimwe cyose, ni wa muntu mpangayikira nkabibona nanjye nyine iyo ngize akantu kanjagaraza gatoya mu mubiri nkabibona ko mpangayikiye. None wowe uracyari aho urasamye, uri mwiza, ariko buriya baba bagiye ugahera handi muri ca gikari c'iwanyu. None Ni nzoza ukuvuga iwacu wicaye hadakubuye. Ngaho uzohora ukubura ubuzingo nicuza nturugo nicyo uri gucura. Yemwe ndashaje, dore uko ngana, nta muhungu, ntawe. Cyakora biteye Ntawe isoni. pe. None ubwo biragenda bite? None se konje kukugisha inama akaba nawe unyisekereye, ndakora iki? Guseka ko biteye isoni ko umukobwa ungana nawe ngo yabuze umugabo. Naramubuze wa, dore wa wundi wo mu rugo hirya yaragiye, n'undi aragenda, n'undi aragenda, nsigaye njyenyine, nsigaye mpora na mama akambwira ati: "Se aba ni uzi ngo kuriya mwana akurusha amezi 8." Ariko birakwiye chérie, birakwiye. Ngo ureba ukaba umurusha umwaka wose, ngo akaba yeretse nyina ubukwe. None se ndakora iki? Niyahure? Uri Ukora iki? umukobwa mubi, ufite igihagararo cyiza, none ubwo se nkubwire ngo iki? None se nkora iki? Nijyane mu Kivu? Shaka umugabo. Ndamukura he? Shaka umugabo, ntabwo numva uburyo wabuze umugabo, n'abaronse si uko bakurusha ubusha. Shaka umugabo. Ngaho ngwano rwanaho, wenda abo kwa mugabo wawe babwire ko hari umukobwa ukunda kuba mu gikari. Babwire. Aho buri mu gikari. Nta Nta soni. None se nzagenda nambaye nka bya bindi by'abanyakigali niho nzomubona? Ikintu byawe mbaravugira mbura. Yego, Witeka Mana ishobora Ikintu byose. cyose, nkurikije uburyo abagabo ari beza, buri kimwe cyose imbaraga zose byansaba nagikora, ariko nkabona umugabo. Cyakoze sinenda kwambaye, winkojeje isoni ngo ni abo bagabo. Oh, intuje ikirima rimagaye yemwewe. None se nzokora iki? Yego, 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 bene data, ku buryo nagenda nambaye nka twa tundi. Cane nje no. None biriya bitenge byanjye nzobitwike? Yemwe ndakugenda umuseyi, nta kundi nabigenza. Ejo harambaye ibitenge bigeze iyi, bakubona ute, bagushima ute? None se wowe ujya kugenda byagenze bite? Je nagiye neza, ariko sinabura umugabo. Uku mpagaze ntabwo nabura umugabo. Byagenze bite? Buze umugabo, byagenze bite? None se wumvuganira kwa ntuzi? Kuvuganira nte se kandi uzajya uhora wihisha umwo hirya? Siko mba ndi gukora amasuku, niba Si ayo masuku. kubura imbuga, nkoza ibyansi, wa mukobwa we, wa mubyeyi. Ukaja no kudonga. Aya no kudonga. None urambwiye ngo nzova mu gikari, umwijima ukabura budutse, ngateka. Urambwiye ngo ninjye mukobwa usigaye mu rugo, mama ni umukecuru ntashoboye gukora ibyo. None nzakora iki? Nzamutema umwanda? Buri gihe cyose wakigenera umwanya, wogira umwanya wo koza ibyansi, ukagira umwanya wo gusa neza, ukaba umukobwa. Ubwo niba uhitemo rero ko guhera iwanyu ukabarumara inkwi. None se umbwiriye iyihe nama? Mbwira icyo nkora. Shaka umugabo, va mu byo urimo, wije uhora wizirikiye hariya. Sinkubwiye mwana mama, ugende wiyandarike, wigire ikirara. Ese sinakosha ngo ube ikirara, ariko hari uburyo bumwe cyangwa ubundi wakoresha kandi ukabona umugabo. Hari umuhungu waduturanye hepfo, yari yambwiye ngo nzajye kumusura, nzojeyo. Ntiwumva ko uri kumenya ubwenge? Njya ngo azamfata. Agufata kugira ute? Gusura abahungu. Iyo kugira ute? Yarambwiye, ansanze mu rugo, arambwira se nyabune wazansura, mpora murerega murerega. Ahubwo tuvuge.